Yeah, ariba umwe ajya mu nzu y'undi, ariba umwe asanga undi. Yeah. Tayari ajya kwa captain of training, captain ushinzwe imyitozo rwose ya gisirikare. 찜이 아니라 일찜에 아버지가 나. Sasa akakanga amasaha y'ijoro mugeze aho uza akeneye kuza kwiba hakuno ku ruhande. Ahangaha ruve kuba yabakorera ingufuri, naho ni sodoro, umva. 내가 달아드린 참. Ingufuri rwose gukora ingufuri karahabutakana, iri jime ntabwo yayiborokora. 그래 그래. Urabizi ko rwose nyamukora ingufuri nagiye kure nta kibazo. 들어가 있어. 들어가 있어. Yewe. 들어간다고 들어가. Urabizi ngewe nakoraga ingufuri zo kwa Rwabugiri, reka manze nduhuke, ariko rwose ngukora ingufuri karahabutaka, manze yakajya hakuno kwandi ndaje. Sodoro ntabwo azi ko ingufuri akora. Sasa yagishije kwiba rero umuntu usigaye ajya hakuno kwiba abantu umunsi ku munsi, kirungo amasaha y'ijoro ijime yabateye. Muzehe yikanzemo iri jime, yaragafashe, yaragafashe, yaragafashe mu kwiba. Yewe data we, ndinyari, yewe data we. Sasa hakuno mwe Primus imbete zose zikuzamukiraho, nta byo byakugera mubura. Abonye umuntu arwana. 똑똑히 봤다. Sasa dore hakuno inkuru, sasa inkuru ziryoha hakuno mu cyakare, inkuru yawe yabonye nijoro. 북촌 Namubonye. 알지? Yaje mu nzu kwa nyakubahwa ushinzwe imyitozo ya gisirikare. 얻어먹고 나온 뒤 바로 그 Arangije ariba. 바람을 가르면서 Namubonye akatisha inkota mu kirere, ukata mu kwezi. 봤지? Numva ijwi gatoya. 집에 칼로 확 Inkota y'u Rwanda ngo cwi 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 cwi. 쪽에 말이야. 수박통? Kuki reka data we. 공에서 몸을 두 바퀴 Arangije yikaraga mu kirere rimwe, kabiri, gatatu, arasimbuka yikubita hasi. 번개처럼 사라져버려. Arangije ahita abura ako kanya, namurasa amenya ahantu ajya, abura nk'intuza kuki. 그게 사람이냐? Urabeshya sha, ntabwo bishoboka, ajya asaba yari umuzimu. 사람이 달을 어떻게 가르나? Ni gute umuntu muzima yabaga ukwezi n'inkota yese? 극각 공중 두 Yarangiza akikaraga mu kirere inshuro zirenze imwe. Nturabe urambeshya, barakubeshye, ntukambeshye. 시적에 다섯 바퀴 Ni ngiye muntu ngiye nyina byago bikora nkikaraga inshuro eshanu mu kirere ngiye nyina. Undi muntu wabikora ku mugabo yose arindwanya umusaza uri ahangaha bamwita Gasongo. 그래야 돌았을 것이야. Nawe wakwikaraga mu kirere gutyo ukizengurutsa ugatera bihu inshuro eshatu mu kirere n'agashanu bihu. Oya, arabyumva ko nijoro yaraye kuko aguye byanya byo hasi. 네가 정 Papa, mama aragushaka, gukeneye kutaha mu rugo. Sawa so, aracumbagira filimi. 부삼 됐어? Ye mwana, wabaye iki? Ah, ntacyo, ntago narwanye. 와와 있어 그러면 Ngwino ahangaha. Sasa umusore mugezi nijoro yagenda aragwa nako yari yibiye atiyikubita hasi. 영감, 얘 좀 봐요, 얘. 이걸 어떻게? Yeah. Sasa tugaruka ku musaza mu rugo rw'umukire kwa byinishika. 이 많은 폐물과 재물을 굳이 그 역병 걸릴 놈들에게 갖다 바쳐야 되겠. Ahangaha mugenzi, umukobwa muto ibintu yari avuye kuba yarangura agira ngo ajyanire abantu b'imfubyi babafasha mugenzi wawe batishoboye. 사람 목숨보다 귀한 폐물도 있습니까? 지금 평안도에서 Papa, 역병으로 nta kintu cya mbere cy'agaciro nko gufasha umuntu ukeneye kuba yabaho ngo agire ubuzima abeho ameze neza. 400명이나 목숨을 잃었다지. Abantu benshi cyangwa umunsi ku munsi barapfa bicwa n'indwara kuba babuze umuntu bitaho, barenga 14,000 bya buri gihe. 께서도 폐물 좀 내어 주십시오. Mama nyine, basi mwafasha bino bintu by'ahangaha cyo gufashisha imfubyi. 폐물? Mwana wanjye, fata imitungo yanjye njye gufasha imfubyi. 난데. Fata ibizaya zanjye njye kuzitanga. Mugenzi wawe tugiye kuba batanga umusaza wabo jewels, umukobwa se yabyanze. 예, 이런 일은 네가 나설 일이 아니야. Mwana wanjye, ndabizi ko rwose ukeneye gufasha ku bihangane, umunsi ntabwo bishoboka. 살 것이니. Biriya ibwami bazabyitaho, ntabwo ari ufite gufasha imfubyi, ntabwo ari wazibyaye. 나라 Papa. 어렵다는 핑계로 나몰라라 하지. Ariko urabizi ko mu nzu bibikwamo ibiryo by'igihugu bimeze ko byashira aho bahunika. 허니 어떡합니까? Basigaye dufashe ibingibi dufite mu nzu yacu, natwe dufashe abakene. 이럴 때 아버님이 좀 나서 주십시오. 곡간 하나만 내어 주셔도. Papa, mu minsi nk'iyi ngiyi ufite no kuba nk'abantu bose, ukajya ugaca bugufi. 이것이 Mwana wanjye, utangiye kunca amazi ngo ntabwo mfasha abantu aho, utangiye kunca amazi, uranyigisha ngo mfite gufasha, uranyigisha, mwana urambabaje, mwana wanjye, wirakara. 전 그러시면 Papa, 제가 직접 가서 병자들을 돌보겠습니다. Ngiye kugira ngo mbafashe n'uburyo bwo ku giti cyanjye najyanye namwe. 또 죽고 싶어. Ariko mwana wanjye, uzi aho turi aho hariho. 주십시오. Mva papa, mumfashe, dufashe imfubyi. Saza umukobwa mugeze hakuno afashe ibikomo byose by'iwabo, ibikomo bimwe bashyira mu misatsi byose n'amaherena byose, ngo kujya gufasha imfubyi, ise na nyina babyanze. Sasa hakuno ku ruhande. 아, 은채. Uru nguru rwanza rumwe rwita ngo ni kiwani, nako rwa urwo rwita n'uru nguru ni kiwani, ni urukuru rwa jadoro. Umunsi ku munsi iyo ahantu hose rugiye gukorera gucunga umutekano rumenyesha iri kimere, ntabwo uzi ko iri kimere y'umuntu wahorana ari we yongi. Mugenzi we uko yakagiye agiye kujya gufasha kuba yafasha imfubyi, yagiye wenyine. 엄마, Ise yabyanze. 쟤 왜 저러냐? Hagiye huriya. 저희 아씨 지금 평안도 가신답니다요. Agiye kujya muri Pyungu Puni Do, ni agace. 평안도? Pyungu ani Do, nako ni Pyungu ani Do, ni agace. Fashe impfu kino cyarabimisha mugenzi cyuma birababaje. Agiye wenyine, ntabwo ajyanye na se na nyina, kandi icyo gihe kibafasha. Umukobwa aza hakuno ku ruhande 아씨 agafasha abakene ari wenyine. 용병으로 떼죽음을 당한다는데 아씨. Mva yewe, ntabwo ajyana nk'ahariya hari abantu benshi baba barwaye indwara nawe ushobora kuza kwandura n'indwara. Ndakwinginze wigenda. 아씨 Yewe nyakubahwa akazi. 꼭 거길 가셔야 해요 아씨. Mugenzi byara kibazo cy'inyuma cyane cya Yongi. 안 돼요 제발 아씨. Mba ndakwinginze ati reka ngende, nta kibazo. Yongi byaramubabaje mugenzi, umukobwa ukuntu yitanga nta muntu umufasha. Nawe aza hakuno ku ruhande ko afite ububiko bw'abikamo ibintu ku ruhande, afite imitungo myinshi amaze kugwiza kenshi buri munsi yiba mu ngo z'abakire. 거기 가시면 죽어요. Umva, ahantu ugiye hariyo abantu benshi babanduye bafite indwara infectious diseases. Cyakoze nta kindi yapakiye hakuno, reka nuko afite ahangaha akajya gushyira mu mifuka ibyo byose aze ngo byafasha abakene yavanye mu ngo z'abakire. Atangira kubipakira ibiceri, sinakubwira, ibyo byose arapakira hakuno. Faranga rwose hakuno yarayagwije, bajyaga bose bakurura bishyira. Kuko agashyira hakuno ku bigare genda. 시신 처리하러 왔습니다. 시신 썩는 Genda rero kuba nakwita ku mirambo y'abantu iri ahangaha ndatumvaye imirambo iranuka. Ye mama wanjye yapfuye arimo ahangaha, umufashe tumujyane nyine kumugurira imiti. 안 돼. Yeah. 한 발짝. Ahangaha rikaritse bigeze bita ngo ni Pyungu Ando, ni nk'agace bakoze bita karantini, barakafunze nta muntu umuvayo cyangwa winjireyo, abariyo bose ni abarwayi. 해봤자야. 나라에서 병이 그렇게 떨어진 걸. Ngaho intonganya. 말이야. Iri ni itegeko twahawe yuko nta muntu n'umwe usohoka muri kano gace, mwese mugume aho ngaho. Ni karitsiye ifunze, nta n'umwe isohokamo, abantu b'abarwayi benshi bayirimo ntabwo basohokayo. Nkuko mbese bavuga ngo Nyamirambo yafunzwe, mu mihanda yose, nta n'umwe ushobora gusohoka mu gace ka Nyamirambo kose cyangwa Agashyekero ngo bayifunze, nta munyagashyekero n'umwe usohokamo ngo ajye gusura abaturanyi wapi. Abananga abanyuze bamerewe nabi, amategeko yatanzwe n'abayobozi, abapfa bo ni benshi, nta miti, nta biryo, ntaki, ni agace geza ageze ahangaha. Birababaje, birababaje, sinzi. Ntumbaze ngo yajyahereye hehe ko yagasohotseyo abo yari agiye gufasha, sinzi ko ari aho yahera. Kumba ahangaha anuza yazanye yo gushyiramo imfubyi, yazaniyemo ibikenewe. Yeah, kuko inama yakoraga akicaye ibwami, inama ifata byemezo n'umwami. Yewe nyakubahwa. 도적놈이 평안도에 역병을 앓고 있는 5천여 명 모두에게 Iri jime yazaniye abantu bameze nabi barenga 5000 mu gace kitwa Pyungu Anido, abazanira imiti, ibiribwa n'imyenda byo kwambara. 음식, 의복까지 나눠 Bigaragara ko uyu musore rwose arimo kwita ku bantu bakeneye ubufasha kurusha uko umwami wakabikoze. Mbese bimeze nkaho ari we ubona ikibona igikenewe kurusha uko twe tubona ibikenewe. 전국은 지금 의적 일진의 얘기로 들썩이고 있습니다. Nyiricyubahiro, ko bigaragara rwose uyu muntu bose, abantu bose batangiye kumukunda, batangiye kumva ko ari we muntu ukwiriye kuyobora igihugu kurushaho ko akiyobora. Nyakubahwa, ngo ni umujura gusa, umujura mugenzi w'umunyakuri, ni righteous burglar, bamwise iri Jimei. Nyiricyubahiro, 고로 의적이라 kuva na mbere hose kugeza na n'uyu munsi, from ancient times to present. 전하 Nyiricyubahiro, 고로 의적이라 from ancient times to the present, 재물을 뺏어다가 가난한 백성들에게 나눠주는 자 bahozeho abajura nk'abangaba bajyaga bajya kwiba ibintu mu ngo z'abayobozi b'ibisambo, bakabisubiza abaturage b'abakene. 소신들이 모두 Ese koko uko bigaragara ubona twe turi ibisambo nyakubahwa, impamvu nyine bacyatwiba? 참으로 억울하옵니다. Rwose nyakubahwa, uyu muntu arimo kudushinja ibintu bitaduhama. 억울해 말게. Umva, nta mpamvu yo kumva ko murengana. 다 짐이 백성들의 덕을 Ko 얻. bigaragara amakosa nanjye njye uyobora abantu ntajya mbagera hafi ngo baganirize, mbiteho, babe hafi. Nyiricyubahiro, 무슨 천부당 nta mpamvu yo kuvuga amagambo nk'aya ngo turaguserukira, turi intumwa za rubanda. 흉악한 도적놈을 Tugiye gufasha gufata uyu mushenzi mbone kandi tumuhane kugeza koko yumva ko akwiriye guhanwa. 그러하옵니다. Ni gute yatuma umuntu nkawe w'umwami wo guca amazi akumva ko ntacyo bamariye, ahubwo umujura ari ubamariye, ufite icyo abamariye? 알겠네. Ndabyumva. 전국에 방을 붙이고 Ndagira ngo mushyire itangazo ku karubanda 그 mu gihugu hose 돕는 자에게는 포상금 만 ko umuntu wese wanzanira iyi jime ahangaha nzamuhemba amazahabu 10,000, 10,000 gold bars. Sasa ahangaha mugenzi, itangazo ryatanzwe ngo umuntu ngo uzafata iri jimei, numfata wowe ubwawe usanzwe uri umugaragu w'ibwami, uzaba umwe mu bantu basanzwe. Numfata uri umuntu usanzwe, uzagirwa umutware. 신분을 상승시켜준다? Ngo uzamufata ari peasant azaba civilian, kandi uzamufata asanzwe ari umusivili azaba umuntu usanzwe w'umuyobozi ukomeye. 그럼 나도 양반 되는 거야? Barabyumva. Hano igihembo cyashyizwe ahagaragara ko umuntu wese uzazana iri gmail azahabwa amahirwe yo kuba yakwimurwa mu ipeti ry'ukuri yarabaye, akashyirwa ku ipeti ry'ubuyobozi bwisumbuyeho. 좋은 Musore muto, aya ngaya niyo mahirwe yawe meza, good opportunity, ntawe ntuyahushe. Karabaye, umuntu uzana iri gmail arahembwa. Cyarabimenye ko arimo kugishaka. Karabaye, kabaye tu, yapfuye tu. 잘한다. Abana babeshesha. 하고 꽃놀이나 다니고 이래가지고 어떻게 Ntabwo muzi icyo mvuze ko hano mugiye gushaka iri jime, aha muzamushaka bakuntu baje mu cyakare. 여기 말고 댕기 파는데 또 어딨냐? 댕기? Yewe, nihe najya kuvana akantu ko gufungisha umusatsi, hair tie? 저기 저 Yewe, hakurya muri hariya mu isoko rya Nanga umurimbo hafi ya Gashyekero. Sawa, urakoze, tugende. 예. Tujyana he nawe? 내가 니 눈을 어째 Oya, tujyane yako wabaye utari se wamenya gute ibintu bimbereye bikubereye? Mva imbere tu mu kadoro kwasa. 가서 돈이나 벌어. Jya gushaka amafaranga yanjye uzanyishyura ayo nkwishyuza. Mugenzi wakono ruwasaga wa mugore mugenzi uhora abwira ngo umugabo we umugore ntabwo amugaburira. Ni congo congo, akunda ashaka gusodora bimwe byasaze. Urabizi ngo urukundo rw'ubu ngubu ni impumyi n'igipfamatwi kakaje. Mugenzi wakono abona ngaho hari abamwitayeho. Sheri, fata hakuno urye. 아유, 됐어요. Sheri, akira urye. 뭐 한 입만 더. Congo arimo kureba. Sheri, akira urye. Mugenzi wakono abona urukundo rwose, urukundo rwo guhatiriza. Mugenzi byaramubabaje, ni congo, byaramubabaje. Mugenzi abona ukuntu hakurya rwose yitaye kuri sodoro, none sodoro nguku ndakunda abandi kunda gukunda niyo mvugo. Mugenzi hafi aho ngaho gasongo rwose aha ngaha hashimu. Dore gasongo kanyagwamo, uyu mugabo yahoze ari indwanyi ariko yigize ikigoryi. We filime turabizi, yahoze ari legendary assassin. Aha ngaha mugenzi wese kubera nk'umuntu usanzwe yabaye umupagasi wa buri wese. Aba ari asakuza mugenzi kwa akajungu afite agahinda kubera imubayeho. Yarabyaza yarabibona ku ruhande umugore arimo kwiyahuza inzoga. 뭔 Congo. 있어? Yewe, hari icyakubayeho? 한잔 할켜? Ukeneye ko dusangira? Do you want to have a drink? Dusangire. Bajya indani mu nzu sasa koko bagasangiyemo. 진심이었는가? Yewe, uko urabigisha ukuri ngo niko byagenze? Ye data we. 그 취향하고는 Ese ninde waguhemukiye? Uwo mugabo ninde? 뭐 이두부시라고. Ni gute umugabo ngo waguhemukira ugiye kumukura amenyo? 실하잖아. Mva yuko bigaragara uriya mugabo umutima we sodoro ni umuntu ufite ibitekerezo byinshi. 잔잔. Kandi rwose ni umuntu witanga, ni umuntu ukunda abantu yewe. 정도 많은데. Nanjye ndabizi ko ari uko rwose yitanga. 그래요. 전에 관원 놈들 행패 부릴 때 도와준 거 고마워. Yewe, wa munsi hano haza abasirikare baje kudusaka, warakoze ko wandinze ukanyitaho. Nta mpamvu yo kunshimira ihari. 뭐니 뭐니 해도 힘이요. Icya mbere ni uko umuntu w'umugabo afite imbaraga. 아 왜? Umva. 새돌이가 쬐깐해도 Ibyo uvuga ntabwo bizi uzi ukuntu sodoro afite imbaraga. 관심 Sodoro nawe afite imbaraga zirenze izawe. 시방 내 앞에 Umva we. 질 얘기하면 Tugiye mu by'imbaraga nta muntu urusha imbaraga. Ndeba urebe, ndeba ndeba se wizana no mu cyaro ukuntu amera. Ubwo rero mitoma nyine ngo ufite imbaraga, urakomeye, ufite impfundiko. 실하네. Yewe, ko nyagasani uzi ko ufite imbaraga zihambaye. 일편덕이 Yewe ryoko, ubwo umugore wamubwira ryoko congo congo. 주둥이 한 Uko 맞춰 bigaragara nyine dufite irungu, urumva ko dufite irungu, dusomane nta kibazo, dusomanye ibyifuzo atwe bigaragara dufite irungu, nta kibazo, dusomanye nya tayari tayari. Ubwo yabize abanyacyaro ukuntu bigenda. Yewe, reba hasi noneho gusa umutwe wawumanure. Sasa hakuno ku ruhande uko bakaje ni kanuza mugenzi ka kabogo ka bongo suni nanuza na yongi yungu yongi cya kigoryi. Mugenzi wakaje kageze akagira ubwoba. Hari abantu mugenzi kenshi usanga batinya guhagarara ahantu harehare cyane. Hasi ni mbari ya mbari. Mugenzi twibutse kera we na yongi bari kumwe bakiri batoya karira. Karamuzi ariko yongi ntabwo akibuka. 차근 Sasu urigiye ibiki wowe? Urirya mu biki? Haguruka tugende. Reka tujyane. Ufite ikihe kibazo se kandi? Mugenzi katinye kugenda ahantu harehare, ahantu hanini ni ka kabogo cyakaje hafi. Sasa ntuke zana akaboko, zana tugende, ngwino tugende. 겁내지 마. 내가 있잖아. Mugenzi kwibuka kera bakiri bato, ati wigira ubwoba, nzakuba hafi, ngwino tugende. 손 안 놓을 거야. Ntabwo nzigende kure akaboko kawe, ndagusezeranya. Kakiri akana gato mugenzi k'akabogo hano hantu karahibuka bari kumwe, yarongera agahagurutsa. Mugenzi ni kenshi bashwana ariko siko bansuka mwanga. Yeah. Mugenzi yaramuhetse nahataba urukundo, ntabwo yongi yibuka ibyabaye kera ko bakaje hakuno. Sasa kukugura ibihambira umusatsi rwavuye ko arimo kurukeka ko ushobora kuzarufata. Ugiye kujya rufunga umusatsi mu buryo butandukanye 그리 안 baruyoberwe. Yewe uragaragara nabi rwose, ukuntu ugaragara biteye ishozi. 저거 이쁘다. Yewe dore akariya niko keza. 아줌니 그거 하나 줘. Ye ma, mpereza ako ngako. Agiye mugenzi menyesha umuntu w'umumama. Ye mama, mpereza ako ngako, amafaranga ni 5 utanga. Sheri 5 arabitanga. Arangije ngako akabika kariya kazi kazungaje kukagurira, arakabika mu mufuka kari kabi. Ye kukabitsa se? 지금 주지. Urakama nyuma ntabwo ukamanura. 아까 다리 위에서 죽 Ntabwo hanyuma barakubeshyesha mu kanya ku kiraro wanyiryaga none ntabwo utangiye kujya kunyiryaho wakamaye kamereze ndakura ruzingo dore kwasa nse ngugura ngura ibiti ngenda gusehera nyira gusehera da. 아재! Uyu kayakasha saa hakuno. 장작패도 말고 Yewe nyogoku ajushi tonto. 아재! Ajushi tonto. 못 봤어? Yaje amagambo mugenzi cya kigabo cyanuza cya gasongo funga aha gasongo na congo ndani mu nzu gasongo na congo. Yewe ntago ari byo ukeka iki kandi ntago ari byo ukeka, nta muntu uri mu nzu ndani hano urebye aha ngaha hasi ari inkweto za mugore congo na bya bisandari bya mugabo ntuza gasongo. Gasongo nise wakakabogo mugenzi wa kareze. 이거 내가 아재 술 배달 Ntabwo ziri impamvu biri aha ngaha, ntabwo ziri impamvu biri aha ngaha. 하더라 우리 아버지. Hata niyo mpamvu muri minsi najyaga mbona papa wanjye akunda kwitonda none afungaho. Papa asohoka, agira vuba vuba asohoka. Sasa tugaha hakuno ku ruhande aha ngaha abantu basigaye baza kugura ingufuri mugenzi kwa nuza kwa sodora umwe w'igihanga ngo abakorere ingufuri nziza. Umva ingufuri nkwaye karabutaka, ntabwo ari jime yayifungura fata. 담배 가시라. Kuba yakono ruwaje Rwabukamba yaje yasizoye agwa hasi ni Rwabukamba. 괜찮냐? Yewe bigenze bite? Yewe ndaguye ndaguye, nari mbizi ko uguye. 아, 살 좀 빼. Yego urashaje. 몸뚱이 하나 보니 Ubundi wagiye ushaka wagiye urya bityo kugira ngo ugabanye ibiro ukareka kugwa hasi. 아니고 Yewe umva nkubwire. 심덕이가 Icyo mvuga ni shimu ryoko yaguye. 심덕이 Yakoze iki? 다쳤디야? Uravuga ngo yahengamye? Oya. 심덕이가 Shimu ryoko gasongo 자빠졌어. ari mu rukundo na congo, ari mu rukundo na congo kuki yakibabaza mugenzi we nuza congo, congo aragikunda. 잘 됐네. Ah, ni byiza ni byiza ni byiza mugenzi byarakibabaje. 아, 이거 Ah, urafushye ugize ishyari. 야, Ngira ishyari ry'iki se kandi? 되도는 오로지 1편 다니. Nta mpamvu ngiye mfite dani niwe uri ku mutima wanjye. 이 서서 Ashaka kwiga rwose ugeze ishyari ibigo birangana ibigoryi shawe. 그러니까 공간한테 좀 배워. Umva cyane kwiga congo. 자빠뜨려. Genda ufate dani umwataka utumuparamira ufatiraho n'ubwo twe. 그냥 Umva we dani umuntu w'umumama ukamuvuga gutya ntabwo ari mugenzi wawe, urumva ni umubyeyi. 이 다니야. 어, 이게 Filimi rero agatoko kari aha ngaha gusa. 또 보니까 나한테 지랄이네. 뭐 있어 뭐 있어 Kuba nabuze nta mpamvu yo kundwanya niganiriraga. Kumbe amasaha y'ijoro hakuno ruwasaga, amasaha y'ijoro aha ngaha ruwasaga hakurya birirwa mu kavuyo aha ngaha akazi kaba katangiye. Yaje aha ngaha afite icya umugenzi afite hakuno igitabo yari yibye agishyira mu nzu indani mu cyumba cya unce. Ntabyo unce yari azi ko bamwibye igitabo kirimo amabanga yose y'abarinzi bo mu nzu z'abatware. Tayari mukura ibiti yagiye kure ko unce yagasohotse hano ahatuye ntabwo azi ko hafi aho ngaho hari umuntu uhari nguriye hejuru mu giti. Njye ndamubona we ntawabona ndamureba. Kuri kano bakise iri gmail turi kuri episode ya 11 haracyari Junior the Premium mwumva hamwe na Visual Base. Ngeze gutya ubwo yarabyumvishije ngo amashami y'igiti. Yewe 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 urinde. 잠시만요. Yewe uretse, wait. 가지 마세요. Wigenda nakwinjiza, please don't go. Ngo ntagende ko. Ko yakamanutse nijoro abatuje akora akazi ari seri. 붕붕 날아다니시. Baravuze ngo utema ukwezi, ngo ugasimbuka mu muyaga. 제겐 Yewe, 그런 능력 없습니다. barambeshya, ntabyo nakora. 근데 왜 날아다니신다고 소문이 났어? Ese koko kuki abantu benshi bavuga yuko ngo usimbuka, ngo umeze nk'inyoni, ngo ugende mu kirere? 그것도 두 바퀴인가. Bakavuga ngo wikaraga mu kirere nk'inshuro ebyiri cyangwa eshatu, ngo utera za bihu. Bihu ni siporo yo kwikaraga mu kirere, nayo ngo arazitera mu kirere eshatu. 직접 확인해 보시겠습니까? Ese ukeneye kubibona? Ndamubaza kira wari waje jado narubonye. Bavuze ngo umuntu ubona barimo amafaranga, bavuze ngo umuntu urusore barimo amafaranga 10,000 abarukurikira, cyangwa umuntu ufata ngo aramugira umuyobozi. Batanze amafaranga, umuntu ufata uyu musore w'igisambo barimo amafaranga 10,000, n'abakanda ari umuntu usanzwe amuporomotinga ku ipeti yari afite tayari amufata karabaye. 내 것이다. Umva cyangwa nkwice. Ntabwo mugenzi azi ko ari umuvandimwe, ari murumuna we bavugana bya nyabyo. Ntabwo bazi ko bose ari bene se, ntabwo bazi ko se wabo ari umwe. Akeneye ipeti, akeneye ipeti, akeneye ipeti, akeneye ipeti n'amafaranga. Faranga ryishe Yesu, faranga ryaguze Yesu. Ku gisambo yaramubazi, yaramubazi biri sérieux we. Wazi ngo arimo kubaga igisambo. Turebe masike agiye kuyivanaho, baga akaboko kwani umushenzi. Ho, ho! Kwa akamukurikiye aramubaza, aramusubiza. Ho, ho! Umusore abaye amufashe, asanzwe ari umusivili usanzwe, nuko ni umuntu muri defense bahita bamukuza bakamugira umwe mu batware, mu bayobozi ba nobozi. Yaramubaze, umusore ameze nabi, amubaza ahantu habi. Ntabwo azi ko mugenzi ari mwene se, ise ari umwe. Uyu kagaseka kakuno ku ruhande sasa ntabwo azi ko abakurikiranye, umwe avuye yabaza undi: muvandi, bigenze bite? Inkota yuzuye amaraso. Menya kugira ngo abyakora bitagenze neza, yamenye ko bitagenze neza. Ataragenda aramuhagarika. 어딜 가려는 게냐? Ugiye hehe? Where are you going? Atugiye hehe? Bigeze uko yakaje, ubundi yajyaga asanga agahita asimbuka, yaje ameze nabi. Bamubaze, bamubaza ahantu habi. Sinzi, nta muntu n'umwe uzi ibanga rye. Yihaye intego mugeze zo kuzamenya uwishe se, akica na mushiki we wamwangirije umuryango. Ninde yaviriranye wese? Dore amaraso ku mwenda, imbavu zose zabaye amanyamanyama, bamuteye inkota. Byose arabikorera mugezi kumenya inkota yicishijwe se ni inkota nyabaki. Bamubwiye ko inkota yishyize mugenzi ari inkota y'ibukuru ahantu hakomeye. Mbavu bamubaze mu kadako hasi hafi y'impyiko rwose, niho bapimye neza. Sinzi amafaranga bashase ni menshi ku mutwe we. Umuntu uzamufata mugenzi wakono mu ijoro wari utegereje ni Kabogo. Ese ko atagarukane mu biki nyine, ko asanga hano rwose? Dore namuteki, ntabwo azi uko avuga rwose. Uwavuga ngo araza azanye amara, nubwo nta mugata ry'umutsima, amara abaye abazi yongi kazi gasigaye kamukunda. Umusore yaguye hasi kikanzemo, umusore ameze nabi we. Yewe, byagenze bite? Mugenzi kamukundaga nubwo we amaraso ni menshi. Yongi kumva nabo mva ndekura. 다쳤지 않습니까? Ndakubaza, wa muntu ukurikiye uramukomerekeje uretse kandi njyewe. 네 눈에 난 Ndakubaza, njye ntacyo mvuze imbere y'amaso yawe, ko witaye ku bandi ko bakomeretse, njyewe nameze neza. Ikibazo ati njye ntacyo mvuze imbere y'amaso hawe. Arebye mugenzi nawe bamukomerekeje, ni Jadoro, akaboko bakabazi. 일어나. Mugenzi nawe gafasha hakuno umurwayi we. 일어나란 말이야. Yewe, byuka, amafaranga ndagusubiza. Mugenzi yarakareze ku mukuru w'umudugudu kuko amuhejeje amafaranga ye. Ndakwinjiza, wipfa, don't die. Ameze nabi yonge, amaraso yavuye ni menshi. 왜 다 죽어? Ese kuki ufite gupfa? Why do you have to die? 왜 다 죽어? Kamaze mugezi ntabwo yumva. Umubaze ni mukuru we, atazi ko ari mukuru we Jadoro. Bose ni abahungu bari ho. Mugenzi kano kahamagaye bose, gahamagara se, gahamagara nyina na musaza wako tutazi n'iki cyamwishe. Turabizi filime itangira bukiri buto, mugenzi buhungishwa. Ise yari umuhanuzi, ise wa Kakabogo. Utakaje imyenda zako no kwihambira no kwivura nako no kwiganga. Iyo umuntu yivuye ugeze arimo kwiganga, waba uri umuvuzi ukaba uri umuganga, wakwivura ukaba ukoze ubuganga. 오라버니, Yewe muvandi, buraza. 괜찮으십니까? Umeze neza? 저 좀 들어가겠습니다. Ese ninjire mu nzu tutaragira turabarivana? Ntabwo Jadora akeneye ko bavugana. Yabonye umukobwa mugezi ameze nkaho atamwitayeho. Mugenzi umusore arabizi ko aba yabonye iri Gmail niyo mahirwe yahabwa yo gutuma aba umuyobozi, akaba umutware noble. Bavuze ngo nuba uri peasant, uri rubanda rugufi, urimurwa ushyirwe ku ipeti ryo kuba umusivili usanzwe wigenga, wikoresha, udakorera government. Kumbe yako amasaha y'ijoro sasa ngaha mugenzi Gasongo rwose, Gasongo ahangaha shimuze byo wibera imanga ku ruhande, ari mu rwagwa cyaje waje uhamagara. 아, 아니 그냥 Yewe mwana wa, nta kibazo rwose, numvaga inyota imfashe. 가지고 지가 Nza hakuno kunywa ntabwo rwose iki kigoryi tayari arihereza ubwo ibintu binanga biragwa. Umugabo n'indwanyi yigeze hakuno urunanga. Papa twagahamagaye iyikoreye umuntu w'indembe papa. 아씨, Yeah. 이 밤중에 대체 어디? Yewe ugiye he muri aya masaha y'ijoro? 잠시 다녀올 때가 Wabwiye ugiye 있냐? mva navuze ngo ngiye kugenda ibibazo byinshi, ariko mabuja koko wawereka kumera gutyo ngeze nyagasurira uko yakaje. Mugenzi gisore cyaje kumusura cya iri Gmail bakibagira iwabo, amafaranga ashatswe ni menshi. Umutwe wa iri Gmail mu ruwuzana yaje ahangaha mugenzi kwa munsi amucikisha rwose. Mwarabibonye, utarabibonye akicwa n'indwara y'imimbweti, nta kindi kuko bakamuvuye. Sasa uyu mugabo umuvura, umugabo yahoze ari indwanya yamwitaga legendary assassin nako, nibyo, legendary killer, legendary, yahoze ari umunyabigwi mu bicanyi baramuzi b'ibwami kandi bakomeye, ariko yariturije. Undi wamugwaga mu ntege we niwe murinzi usigaye urinda umwami uhora hafi. Turabizi byose. Iyo filime ni incamake tubona zitandukanye, byinshi byose tujya twibuka ko yakamuvuye. Sasa ubuvuzi bukorwa n'abakene, abantu b'abahanga bonyine. 알았어요. Yewe araza koroherwa. Will he make it? 심할 거다. 그 소음앱을 좀 챙겨와. Urebye uribwa baza kumera nabi nijoro, gusa numenda mu cyakaraza kuba yorohewe. Ariko mwanya gasani mugenzi kano ka Kabogo, mbibutse ko uyu mugabo ubwe niwe wishe umuryango wa Kabogo bakiri batoya, murabizi kakiri akana gato bahunga. Ni byinshi tumuzi, wahoze ari umusirikare. 누구랑 싸웠길래? Ese ubundi wowe warwanye nande wa mwana we? Ko yagafunguye ahangaha, afunguye ahangaha yabonye muza iri ku ruhu rw'umusore, tattoo ameze nk'aho ayizi, tatouage. Yibutse inkota bicishije se w'umusore, yibutse umugabo bitaga Liwoni ho wapfuye kera, inkota bamwicishije, inkota yatunganaho n'abayobozi bonyine, tatouage yari iriho koko. Yibuke umunsi akana kari gafungiye ahantu mu kintu zaba kimeze nk'akabati, umuntu waje kurunguruka ni uyu mugabo, arabyibuka ariko ntabwo yibuka neza ko uyu mwana ashobora kuba ariwe wakuze. Arebye ahangaha bamubazi, uyu nawe ntabwo yumva cyangwa se ubwenge bwibutsa. Ese azabyibuka, yibuka ko uyu mugabo ariwe wishe se, ariwe wayoboye ikipe y'abantu bishe se w'uyu musore? Katurebe bari batumwe, ntabwo nzi bari batumwe nande, gusa umugabo abonye tatouage mugenzi iri mu gituza cy'umusore, iri mu gituza imwibutsa yari iri ku nkota, inkota yakoze ibara kera cyane. Mugenzi nuko igenze, bahitaga iri Gmail. Iyi ngiyi yari episode ya 11, mwari kumwe na Junior the Premier, Junior the Premier.